Hello, Lord, give us nizere ko mumeze neza aho muri hose. Uyu munsi tujye kuganira ku bintu bitandukanye wakora mu gihe uri muri lockdown cyangwa se igihe wumva uri wenyine. Ibintu bitandukanye wakora ukaba wakirinda irungu, kwa kundi wiyumva uri wenyine cyangwa se ukumva ufite irungu ryinshi, nibyo bintu byagufasha ukaba wakumva ufite morale. So ndagushimiye cyane wowe wakoze subscribe kandi nawe ufunguye video, ndagushimiye cyane. Nanagusaba kandi niba utarayikora kukanda subscribe kugira ngo tujye tubana muri buri video na Prodins. Ikintu cya mbere uzakora ni ukumva umuziki ukunda. Kumva umuziki ni ikintu cyiza cyane kizatuma ukomeza kwiyumva neza nubwo uri wenyine, ugakomeza kumva umunsi wakuryohe. So, umuziki ni ikintu cyiza cyane ku mubiri w'umuntu, cyane cyane ko ari ikintu gifite umumaro mu bwonko bwawe ndetse n'umubiri wawe muri rusange. Icya kabiri uzakora ni ugusoma ibitabo. Gusoma ibitabo nayo ni amahitamo meza wakora, nabwo cyane cyane ugasoma bya bitabo ukunda. Icya gatatu ni kureba movies cyangwa se film. Iki nacyo ni ikintu cyiza cyane uzakora, kikaba cyagukipinga bize wa mwanya wo gutekereza cyane, wa mwanya wo kuba wakitekerezaho bikabije ukawugabanya. Ya mwese murabizi ko agasobanuro ari ikintu cyiza cyane gishimisha. Rero igihe uzavuga ugize amahitamo yawe, ndatekereza neza ko lockdown itazakubije. Ikintu cya kane wakora ni ukuba wafata online class cyangwa se kuba wafata courses ntoya ukigira online. Kuba uri mu rugo ntabwo byakubera impamvu yo kuba utakiga ikintu runaka, cyane cyane ko online haba hari courses zitandukanye, ukaba wahitamo iyo ushaka ikoroheye kwiga. Rero uramutse uhisemo gutyo ugahitamo courses runaka, ni ikintu cyiza kuko bwa bumenyi wigira online ushobora kuba wabukoresha ejo cyangwa ejo bundi bukakuviramo business cyangwa se ukaba wabukoresha n'ahandi mu buzima bwawe bwa buri munsi. Icya gatanu wakora ni ukuba wafata utu video dutoya. Aha ushobora kuba urimo uraririmba, urimo urabyina se cyangwa se urimo guciringa n'inshuti zawe, ya ba bantu mubana mu rugo. Iki nacyo ni ikintu cyiza cyane kuko gituma utumva ufite irungu. Nanone niyo waba uba wenyine, ni hahandi ushobora kuba wafata aka video ukagapostinga, ukakaganiraho n'inshuti zawe online bitagusabye kuba wava mu rugo kandi ukumva ko udafite irungu. Yeah.
icyo muzakora ari neza cyane mu bicatinga n'inshuti zawe zawe mu chatting online cyangwa se by phone bisanzwe ukaba wayihamagara mukavugana nacyo ni ikintu cyiza cyane wakora muri cya gihe urimo kwiyumva uri wenyine yaba uri muri lockdown cyangwa se uri mu rugo bisanzwe kuba wahamagara inshuti yawe kuba mwavugana ukamenya uko imeze ndetse nayo ikamenya uko umeze ni ikintu cyiza cyatuma irungu ufite rishira ukarushaho kumererwa neza ngira ngo wabyiboneye niba utarimo kujya ku kazi ngo ubone n'inshuti zawe niba uri muri weekend se cyangwa se nanone niba uri muri lockdown utemerewe kuba wajya hanze ubone n'inshuti zawe ibi ni ibintu byagufasha ukaba warwanya irungu ugakomeza kumererwa neza cyane so nizere ko irungu ritazongera kukwica ndagushimiye wowe twabonye muri video kandi nkomeza kugusaba gukomeza kubana nanjye reka nkusezere tuzabonane muri video y'ubutaha ndagukunda cyane bye.